Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Yohani. Lazaro amaze gusohoka mu mva, benshi mu Bayahudi bari baje kwa Mariya bamaze kubona ibyo Yesu akoze baramwemera. Abandi muri bo basanga Abafarizayi babatekereza ibyo Yesu yakoze. Nuko abatware bahereza bitamo n'Abafarizayi bakoranya inama nkuru baravuga bati, turabigenza dute kuriya muntu akomeza gukora ibitangaza byinshi? Nitumureka agakomeza kuriya, bose baramwemera. Maze Abanyaroma bazaze badusenyera ingoro kandi barimbura abaturage. Umwe muri bo witwaga Kayifa wari umuherezabitambo mukuru wo mwaka arababwira ati, ntacyo mubyumvamo? Mubona ko ikiruta ari uko umuntu umwe yapfa mu kigo cy'imbaga aho kugira ngo igihugu cyose kirimbuke? Iyo ntiyabivuze ku bwe, yabituye no kuba umuherezabitambo mukuru wo mwaka imuha guhanura avuga ko Yesu yari agiye gupfira rubanda. Bitari no gupfira rubanda gusa, ndetse no gukoranya abana b'Imana batatanye akababumbira hamwe. Nuko guhera uwo munsi bashaka uko bamwicisha. Yesu nawe ntiyongera kujya ahagaragara hagati y'Abayahudi, ahubwo ajya ahantu hafi y'ubutayu mu mujyi witwa Efurayimu, agumayo kumwe n'abigishwa be. Icyo gihe Pasika y'Abayahudi yari yegereje, maze abantu bo mu misozi bajya i Yerusalemu gukora imihango yo kwisukura mbere ya Pasika. Bakomeza gushaka Yesu, maze uko bagahagaze mu ngoro bamwe bati, kuba ataje mu munsi mukuru mubitekerezaho iki? Kuko abatware b'abaherezabitambo n'Abafarizayi bari bategetse ko nihagira umenya aho aherereye ahavuga kugira ngo baze kumufata. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristu. Kuki Yesu yemeye kwicwa n'abantu kandi ari Imana? Bishoboka bite ko Imana yakwemera gupfa? Mu rupfu rwa Yesu twunguka iki? Uwa Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, masomo matagatifu twumvise uyu munsi araduha ibisubizo kuri ibyo bibazo, ariko kandi kanatwinjiza mu iyobera ry'ibabara urupfu n'izuka bya Nyagasani Yesu. Kuki Yesu yemeye gupfa? Mu rupfu rwe twunguka iki? Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwa 37 gitanga igisubizo. Ibyo byose yabyemeye kugira ngo atuvane mu mahanga twari twarajyanywemo, adushyire hamwe duturutse impande zose, atugarure ku butaka bwacu. Icyatumye yemera ku kababaro nk'ako, yagira ngo twebwe abantu by'umwihariko bazamwemera azatugire umuryango umwe n'igihugu kimwe, atubere umwami n'umutegetsi utazongera ukundi kwigabanyamo imiryango ibiri cyangwa se ibice bibiri. Iyo rero abakristo biciyemo ibice, iyo abamwemeye biciyemo ibice, biramubabaza cyane kuko tuba twahaye urwaho Sekibi. Nyuma y'urupfu rwe ndetse n'izuka rye,
ntiyifuza ko twazongera kuyandurisha ibigirwamana. Igihe cy'igisibo turimo kinagana ku musozo, ni umwanya mwiza duhaye wo kuva yo kureka kwiyandurisha ibigirwamana kugira ngo tutamubabaza. Arifuza kutubera Imana, natwe tukamubera umuryango. Arifuza kuba rwagati muri twe. Ibyo kandi yarabigaragaje, yemera kwigira umuntu akabana natwe, akemera kubabara, kwari ukugira ngo abe rwagati muri twe. Uko tuzabizirikana mu minsi mike iri imbere, yewe na mbere yo kuva hano ku isi, na mbere y'urupfu rwe, yaravuze ati, sinzabasiga mwenyine, nzaboherereza Roho Mutagatifu. Ivanjili ya Matayo umutwe wa 28 yohereza intumwa ze mu butumwa. Yesu yaravuze ati, ndi kumwe namwe iminsi yose kugera ku mpera z'isi. Ahandi mva ari Ivanjili ya Yohani umutwe wa 14 n'uwa 16 avuga Roho Mutagatifu, yarababwiye ati, nzaboherereza umuhoza, simbasize nk'imfubyi. Mwibuke kandi kuwa kane mutagatifu, afata umugati arabahereza ati, kino umubiri wanjye. Afata na divayi arabahereza ati, aya ni amaraso yanjye, mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Bityo agumana natwe muri ibyo bimenyetso by'umugati na divayi mu isakramentu ry'urukundo, mu isakramentu ry'Ukaristiya. Dusabirane rero muri iki gitambo cy'Ukaristiya ingabire y'ubumwe bushingiye ku ibabara, urupfu n'izuka bya Nyagasani Yesu Kristo. Yifuza ko twunga ubumwe twebwe ubwacu, tukunga ubumwe nawe, tukunga ubumwe n'ijuru. Kubusanya rero niyo ntego, n'icyo cyifuzo ni ugutatira igihango twagiranye nawe. Dusabire abahaye urwaho Sekibi mu ngo zabo, umugore n'umugabo bakaba bishimira kuba batari hamwe, cyangwa se batekereza ko ari cyo gisubizo. Abavandimwe bafashe icyemezo bati, tuzajya duhurira mu bukwe yewe no mu gushyingura, yewe nahahurira ntibaramukanye. Dusabire ababanaga mu miryango y'abasenga bitatanyije, biciyemo ibice, sibyo Imana ishaka. Ibi twumvise mu isomo rya mbere yo mu gitabo cya Ezekiyeli mutwe wa 37, biratwibutsa ubutumwa uyu muhanuzi yari afite, muhanuzi wo mu kinyejana cya 6 mbere ya Yesu. Turi ahagana mu mwaka wa 587, mu gihe Abayahudi bajyanwaga bunyago i Babiloni. Bamaze imyaka igera muri 50 bababaye cyane, bibaza niba hari igihe bazasubira mu gihugu cyabo. Ariko mbere yaho imyaka myinshi ibanza, igihugu cyari cyaracitsemo kabiri, imiryango 12 ya Isiraheli yaraciwemo ibice no kurwanira ubutegetsi nyuma y'urupfu rwa Salomoni. Amajyaruguru, amajyepfo, mu by'ukuri umuryango uratatanye, harimo kwiheba kwinshi, barababaye, baribaza niba Imana ikibakunda. Ikintu gitangaje mu bantu bajyanywe bunyago, harimo n'umuhanuzi Ezekiyeli ndetse n'umugore we. Ezekiyeli bisobanura Imana itanga imbaraga, Imana ikomeza abantu. Mu by'ukuri Imana yemeye kujyana ko Ezekiyeli ajyana nabo i Babiloni kugira ngo bibe ikimenyetso cy'uko iri kumwe nabo, ibaha imbaraga kandi bakomeza. Imana yemera no kudusanga aho twajyanywe bunyago, aho twajyanywe kure yayo, aho twagiye kure yayo, ngo ari ukugira ngo itwigarurire. Nuko rero ababwira amagambo twumvise
ariko natwe turebe uyu munsi kwiki imana yifuza ari ukwitwegeranya. Nimureke iki cyumweru gitagatifu tugiye kwinjiramo ndetse n'iminsi mikuru ya Pasika bizaturenkere ubumwe n'ubuvandimwe bisumbye ibyo twari dusanzwe dufite. Imwe mu myitozo y'igisibo iminsi isigaye twongeremo no guharanira ubumwe n'ubuvandimwe. Umuryango wanjye waratatanye, reka jye uri ahanga cyangwa muri iki gitambo cy'Ukaristiya wumvise iri jambo mb'umusemburo w'ubumwe bw'umuryango wanjye. Hari umwiryane mu isibo, mu mudugudu, muri karitsiye, mu muryango remezo, reka jye wumvise iri jambo mbe nka Ezekiyeli ngende mbwira abo ngabo icyo Imana idushakaho ko ari uko yatubera Imana tukayibera umuryango ushyize hamwe. Ariko ibyo ntibishoboka tudafite ukwemera. Ngo nyuma yuko Yesu azuye Lazaro, vanjiri hano mutwa 11, benshi baramwemera. Twibuke ko ari vanjiri twumvise ku cyumweru, aho Yesu Kristo yageze kumva agakora ibintu bine bikomeye. Yabwiye Lazaro, yabwiye abari aho ngaho ati nimukureho ibuye. N'uyu munsi arashaka gukuraho ibuye ry'umwiryane, ry'ibyaha, ry'ibituremereye. Arangije ngo arasenga asingiza Imana se. Cya gatatu yakoze, yabwiye Lazaro ngo sohoka. N'uyu munsi nibyo atubwira, sohoka mu macakubiri, sohoka mu mwiryane, sohoka mu busambanyi, sohoka mu businzi, sohoka mu ngeso mbi. Ageze hanze cya kane abwira abari aho ngaho ngo bamubohore, no kwibukiranya ibyo twazirikanaga ku cyumweru. Bamaze kumubohora arigenga nyine. Nawe nibwo butumwa ufite bwo kubohora abandi, ariko nyuma yo kwemera kubohorwa na Nyagasani. Ibyo rongo Abayahudi benshi babibonye baremeye, bati uyu muntu ibyo akora biratangaje cyane. Abigisha amategeko n'abafarizayi bagira ubwo ibaze kubabazwa n'ineza Nyagasani yakoze, n'ibyiza Nyagasani yakoze. N'uyu munsi hari abantu bakibabazwa n'ibyiza by'abandi, n'insinzi y'abandi, n'ineza yagiriwe abandi. Itube muri bo ngo batangira gushakisha uburyo bamwicisha. Nagira ngo ndi mwitozo wundi twakora muri iminsi, tujyane na Yesu mu butayu. Arababaye, afite ubwoba, afite agahinda, abajwe nuko abantu bashaka kumugirira nabi, kandi we yaraje kubakiza. Yemeye gupfa kugira ngo dukire, nyamara kandi yari Imana. Tumushimire rero ko yemeye kutugaragariza urukundo nk'urwo ngurwo. Tubonereho kandi no gusabira abantu bari mu cyiciro cyangwa se babayeho nk'uko Yesu yari abayeho muri iriya minsi. Bahigwa, bahigirwa, bagambanirwa, bafite ubwoba, batinya kujya mu bandi kugira ngo batagirirwa nabi. Barahari, bariho. Uyu munsi tubasabire kandi tubahumurize niba tubazi. Tubabwira ko ubabare bwabo no kugirirwa nabi kwabo dukwiye kureba mu ndorerwamo y'urukundo rw'Imana no kubunga kwibabara urupfu n'izuka bya Yesu Kristo. Icya gatatu rero bakristo bavandimwe dusabirana ukwemera, niko kuzatuma iyi minsi mitagatifu twinjiyemo ituronkera ingabire Nyagasani yifuza kuduha. Kandi amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose gasendera mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu.